kare. Ese noneho uretse kuba ingoma, ikindi ushoboye ari igiki, mwana? Come on. None se iyo wifata ukabyuka saa 5 z'amanywa, uzi ko wanaburaye, uba wumva utekereza iki? Kuburara se ni ikibazo? Ntanabwirirwa noneho. Ese man, ukwezi gushize nk'ubu ninjye wishyuye inzu. Ubu nta kazi mfite, ndiye nkubiswe. Urabona inzu turi bwishyure gute? Man, ukwezi gushize harya niwe wishyuye inzu? Ntunkoroge. Nese ko ikiyede nakoze banyambuye, wagira ngo mbigenze gute, man? Ushaka ari kwishyurira ntaragukoresheje, bro? Umva kandi, nkubwiye ko wankoresheje se, mana yanjye. Mva kandi, si uri umusore se? Shaka akazi turebe ko landlord twamuva mu maso. N'ejo bundi, man, nagiye kubishyuza barambwira ngo nta mafaranga ahari. Nasigura utudwere kumara. Urutwe n'akazi se bihuriye? Nyine rukoreshe, uri kumva, turebe ko twakwishyura inzu y'abandi. Wagira ngo njye kwiba kandi ntabyo nshoboye? Ese man, nk'ubu koko tugeze nk'ibyago landlord akatwirukana mu nzu ye, twabigenza gute? Reka, ntabyo yakora. Atabikora se yabuzwa n'iki n'iso? Ndabizi, ntabyo yakora. Landlord azi ibibazo biriho, man. Mva bazirika sha, ibyo ntabwo yabyitaho. Ndabizi, ntabwo yaza. Kandi dore narakubwiye kuri cyabaziri, narabikubwiye. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Papa yarampaye aka gapapuro ngo nkabare. Uyu ni nde se kandi? Ibyo mwigira byose, iri joro ntabwo muyiraramo. Umva, umubwire ko amafaranga tuzayamuha ejo cyangwa tumwambuye n'undi twambuye bake. Umva, ibyo ntibindebe, bivugane n'urwo rupapuro. Eh, kiriya cyana giteye neza we, reba ukuntu kigenda we. Ko kimeze nka cyabaziri gusa, urareba iki? Si ubundi urwo rupapuro ni urw'ikimana? Kirebe. Ese man, ntabwo uzi ko nize mu kiburamwaka cyangwa ni chèque, man? Abona tutabanya kwishyura inzu. Cyabaziri gusa, ubwo urumva ikindi landlord yaduha atari préavis ni iki? Préavis? Ahubwo ni préavis irangira saa 7. Nizeje, ariko nta nubwo batanga iminsi, man. Umva iki nacyo. Eh, ese turara ku muhanda? N'ubundi nta boro dufite zirenze ku buryo buriga waziba, turi kurara ku muhanda rimwe dukwepe landlord. Ariko ndara imihanda gute? Nibutse akantu, eh. Akahe se, mahoni? Man, ngiye kwishyurira cya cyana cy'ibipangu, basabe n'akazi ndebe ko bampa n'ak'ubuzamu. Abandi bana bafite n'abakundisha. Ubu se ntabwo nakugira inama? Iyihe? Cyagusabiriza sha, tuzajya duhurira imihanda. Eh, gusabiriza mwana? Mbese uretse tukajyana? Reka reka. Bro, nabuze umunsi waba umugabo kandi ubu uranaryayo. Yego. Ubu se urambara iki ko imyenda yawe nayo bigutiza? Ukuntu nambaye se bitwaye iki? Yawe none se ungenda abaho gute? Ariko bafite n'isura yo gusabiriza. N'aka gasura kababaza abana koko, ubwo rero gakwiye gusabiriza, bro. Atinya kubikubwira se ko ufite isura yo gusabiriza? Ahubwo reka nigendere, n'ibyampa byabaye uruyenzi. Icyaba mugakubitwa n'inkuba wamuhuriga. Byakwanga byakunda agomba gusabiriza tu. Ngomba kurya, ngombe ndye, ngombe ndye. Basanye, basanye. Nzaba witonze gatora akantu gato ngiye gukemura, nze tuvugane. Ikihe kibazo? Basanye ni ukuri, maze imyaka amezi Umaze amezi angahe? 3. Wese ni Yesu. Ni ukuri ndenze. Hakurya Reba ukuntu mubaze. narabaye uruzingo. Uburebure nk'urwego rugiye gutega igitoki, umusatsi nk'igitsembetsembe cy'intama, umwana ufite imbaraga wagiye ukora. Boss wanjye. N'akanwa wagira ngo ni akisekurume ugiye kwirinda. Boss wanjye. Aya cyane. Wampaye ubufasha. Wumva nkumva. Yewe, nakumena. Ushaka Boss wanjye, boss wanjye, boss wanjye, mwiriwe neza. Mbona ukandengera ko inzara indengera, fasha undengere n'ukuri, inzara iranyishe. Ese wabuze iki? Nabuze icyo kurya, maze icyumweru nta kintu ndakoza mu Umuntu ufite amaboko n'amaguru se inzara imwica gute? Njye ni ukuri, ku kazi nari maranye igihe banyirukanye. Reka tumanukane mu rugo ndebe niba hari ibiryo. Ni ukuri waba ukoze cyane, wamufashije, wawufashije umuhungu. Sawa. Inzara iranyishe ni ukuri. Banze. Yes. Wow, umwana wa bebe. Umeze gute? Nta n'ikiguzi. Bebe, ni karibu mu nzu. Hanashyushye, wazana tukaba tunicariye hano. Nta kibazo, reka nzane udutebe. Baby, Wibu. dore agatebe uba wicaye nanjye nkazane tube tuganira. Nkamwicara uruhande, dore nari ngukumbuye rwose. Noneho ngewe. Baby, waretse nkakwakira. Bu, ndahaze rwose, nje nje kukwisurira nyine bisanzwe. Bya nyabyo se? Bu, meze neza rwose, nta ribi. Ewa, ndahaze. Njye ntabwo nabyemera, baby, reka nkwakire. Yego, ko aripfa kubizana, ntabwo nagusuzugura. Urakoze cyane. Mwiriwe, sister. Mwiriwe neza. Sister. Neza neza, bro. Baby, ko mudasuhuzanya neza, muraziranye? Ntabwo namenyana n'uyu muntu, reka reka. Bro, uyu muhungu si umukuye he? Uyu muhungu rero duhuriye ku muhanda, ambwira ko ashonje, ahubwo se harimo ibiryo? Ibiki? Baby, ni ibiryo neza, isi wambwiye ko udashonje. Nta kibazo nyine, mu bimuhe. Eh, reka mbimuzanire. Ibyanjye ndabishoje rero, reka sister bikurikirane. Ni ukuri murakoze cyane, mubyeyi, murakoze Uba cyane. wicaye. Murakoze cyane, ni ukuri. Sawa, dore ni karibu. Murakoze cyane, ni ukuri. Yego ko mana yanjye! Bitize. Wazanye n'urusenda, man. Ibyo se birakureba? Baby, ibyo ngibyo byihorere, twiganirire. Meze neza ariko. Meze neza, ntubibona se? Sha, ndabona wasigaye waranabaye ya burundu noneho. Mba ngomba kwitaho kugira ewana. Yego ko ubu nitujya mu giko uzasanga ibintu byabaye burundu. Byatari. Fo. Eh, bizaba ari hejuru hejuru, mbese uko umureba kandi. Kurya cyane. Aganire na chéri wawe, ariko gikandika bro nkiriye. Baby, wasanga ushonje. Akira ngo. Oya. Akira sha. Baby, wariye? Oya. Aha kambyire rero, ndakabuze umugozi gasubirana nyirako. Rero wikomeza kumureba, baby, nimba udashonje wikomeza kumureba. Nta ribi. Mbe aho ubundi se shahu uko mbona, man, ego. Ariko uno muhungu muraziranye? Ah, iki ngiki ntabwo tuzanye iki. Reka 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 reka, ntabwo nziranye nawe. Urambaza. Baby, ubundi uri mu biki? Nari ndi kwinanura. Yinanura bakubitanye imigeri. Wampaye amahoro nkamara ibiryo byanjye. Baby, ariko uno muhungu muraziranye? Ntabwo nkizi, iki gisambo nikigenda. Cyangwa urashonje? Ah, sonza. Nese ko umukubita kuko arimo ararya? Izi ibiryo bihari mu rugo mbe. Man, urusenda. Ibyo se birakureba? Data, mwari mukoze no. Yego, namwe murakoze gushima. Ni akajise. Akaji. N'akamazi. Eh, amazi yarahari, kaze nyakuzanira. Ibyawe se byari ibyawe. Baby, uri mu biki? Nari nsimbutse we. Nese Cyari usimbukira kiri kuri uyu kunkubita muntu? rata. Ntabwo nari Ubwo sumba nibyo turi gupfa iki? Nta nese, sinari nsimbutse. Cyangwa muraziranye? Wahereye kare. Ntabwo nahererekanye nese, ubwo ngubwo nari nshatse gusimbuka njya hariya. Usimbuka se ujyayo? Simbukiraho se wavuze ko washaka kunkubita kuko nari maze kurya ibiryo byawe? Wagiye uvugisha ukuri. Ntabwo aricyo nari ngamije. Se baby, waje kunsura cyangwa waje kurwana? Kugusura. Wowe twigane, reka nanone. N'ubundi reka nari ngiye. Ntese baby, uransuye? Oya, ntacyo, duhaguruke ngo werekeze. Aha nanjye dore byagenzaga ndabisoje, reka ndenga irembo nigendere. Sawa. Bimeze bite, mwana wanjye? Ba bahungu urupapuro narwaye warubahaye? Yego, papa. Bakubwiye ngo iki? Narubahaye, ariko nabonye nta gahunda bafite yo kuva mu nzu. Ziriya mbwa ntabwo zinyira, ndabirukana. Sawa, narebe. Za Kigali ziganje. Aha, izi ni za mbwa ebyiri ziyemeje kuba mu mazu ya Kigali zitishyura. Imbwa? Chéri, uri imbwa kumbi. Reka reka, ubwo ngubwo wasanga bwiyuye. Yewe. Niko sha, urupapuro noroheje mwarubahuye. Boss, aho waba udusuzuguye, twe turi imbwa? Nta kintu navugana namwe sha. Niba mutaha amafaranga, ndaje mbereke icyo mbakorera. Boss, ariko ejo twaba twayabonye. Ibintu ni bibiri: murampa amafaranga cyangwa mbereke. Ariko amafaranga ejo tuzayaguha. Sawa, reka nze mbereke. Bébé, ngenda abona bino bintu bingenze kabisa, ntituzongere guhura. Ubwo mwari muzi ko ndi gukina, mwakire mufatwe. Bébé, ibi ni bino bintu ni ibyanjye. Ni iby'uyu nguyu. Nawe uragifite. Ntituzongere guhura. Wambabare se basi tukajya kubana, wambabare tukajya kubana, wambabare, mbabare, mbabare. Ase man, turabigenza gute? Man, njyewe ibintu biranandenze, birandenze. Birakurenze, nibe nawe wanariye. Urashize none.